ni ku butaka bwa Ukraine twinjiye ariko tunyuze mu gihugu cy'Ubudage ibintu bitangiye guhindura isura mu bihugu bigize umuryango w'ubutabarana mu gisirikare y'Uburayi na Amerika NATO cyangwa OTAN mu kanya gato gashize utegetse igihugu cy'Ubudage Chancellor Olaf Scholz amaze kwamaganira kuri gitegerezo cya Kiev ya President Volodymyr Zelensky ku tayiha ibisasu byo mu bwoko bwa cruise missile bimwe mu birasa mu birometero bisaga gato 500 aya makuru amaze kugera mu bitangazamakuru bifite imboni zabyo ku mirongo y'imbere ku rugamba ndetse no mu nzego zikomye z'igihugu cy'Ubudage mu kanya gato gashize nibwo Ubudage bumaze kwamagana ko butazohereza Taurus long range crisis missile ku butaka bwa Ukraine ku mirongo y'imbere ku rugamba bahakana ko badashobora guha izi ntwaro igisirikare cya Ukraine ngo kizikoresho mu kurwanya ubusa bwa President Vladimir Putin Chancellor w'Ubudage Olaf Scholz amaze kubitangaza mu kiganiro gikomeye yagiranye na RD Televizio imwe ikomeye mu zitangaza amakuru y'igihugu cy'Ubudage ati kuri twebwe ikingenzi nuko dushobora gusangira ibitekerezo na Perezida w'Abanyamerika dushobora gukora ibyo dushaka ariko kandi tugomba gutanga n'intwaro dushaka kugira ngo zikoreshwe mu guhangana n'igisirikare cy'Uburusiya by'umwihariko tukagena izigomba gukoreshwa kugira ngo zitazateza ikibazo ku butaka bw'Uburusiya bitazadukururira kaga gakomeye ko kuba ari Ubudage bwatera ikindi gihugu twe tuzatanga intwaro zo gukoresha imbere muri Ukraine bitandukanye na Taurus crisis missile zishobora kwambuka impaka zikagwa ku butaka bwa President Vladimir Putin aya magambo niyo akangaranyije bikomeye abategetsi ba Ukraine kwa President Volodymyr Zelensky abakurikiranira hafa kanuku kandi bakavuga ko ubwo yari mu mujyi wa Odessa majepo ya Ukraine aho yari yagiye mu birori bikomeye byo gusoza amasomo ingenzi ku basirikare ba Ukraine barwanira mu mazi bivuzwe ko uyu mutegetsi wa Ukraine yahise agwa agacuho kubera ko amaze kumenya inkuru yuko Ubudage budashobora kumuha bene izi ntwaro bikavugwa ko ibitero byagutse inkunshuro ya kabiri by'igisirikare cya Ukraine byari biri gutegurwa byari biri no gupangirwa kwizi Taurus crisis missile zishobora kugeza mu birometero 500 biri kurasa ku mwanzi twababwira ko mu mpera z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka 2023 ministri w'ingabo w'igihugu cya Ukraine Oleksiy Reznikov yasabye Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky gutakambira Ubudage ko babaha Taurus crisis missile zishobora kurasa mu ntera ndende cyane ugendeye ku magambo icyo gihe yavuzwe na Oleksiy Reznikov ministri w'ingabo wa Ukraine byagaragaraga ko aya mabwiriza yo gusaba Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky ubufasha bw'izi misile zirasa mu ntera ndende byategekwaga na Pentagone ministeri ingabo ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu rwego rwo kugira ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika inage mu kagozi Ubudage imbere y'Abarusiya ku buryo ibintu bishobora kuva ku ruhande bihagazeho uyu munsi bigafata intera ku buryo Ubudage buramutse bwinjijwe muri intambara bwo bushobora kwirekuza ugatanga stock y'intwaro zikomeye ariko kandi mu minsi mike ishize nanone Ubudage bwavuze ko Storm Shadow misile nazo ziraswa mu ntera ndende zigomba kohererezwa igihugu cya Ukraine ariko ku mabwiriza yuko batagomba kurasa ku butaka butari ubwabo kugira ngo badakururira kaga igihugu cy'Ubwongereza ku rundi ruhande kandi icyo gihe ministri w'intebe w'Ubwongereza Rishi Sunak yatangarije itangazamakuru ko Ubwongereza buzakomeza guharanira ineza y'abanya Ukraine kubera ko ibitero by'Abarusiya bihitana benshi kandi bikanasenya igihugu cya Ukraine ku neza y'abanya Ukraine Ubwongereza buzafasha igihugu cyabo ku mirongo y'imbere ku rugamba ibikorwa nk'ibi kandi byongeye gusa nanone nk'ibyishimirwa ku rwego rwo hejuru n'abari muri diplomasi y'Uburusiya kwa President Vladimir Putin ugendeye ku magambo yatangajwe Madame Makalova wavuze ko ikingenzi kandi gikome kizakomeza kwigaragaza mu bitekerezo by'abashaka ineza niba Ubudage butangiye kubona ko ibyakorewe Leopold
zabo bigiye no gukorerwa kuri ze Taurus crisis mizairo bigomba gusomanuka neza ko bagomba kwirinda kukomeza ubushotoranye batugiraho. Aya magambo ari mu bakomeye muri diplomasi y'u Burusiya kandi yongeye nanone gushimangira ubusesenguzi bw'abakomeye bakaba abakapiteni mu gisirikare cy'u Burusiya ariko baba vetera uyu munsi bari bamaze kuvuga ko Ubudage, Ubwongereza na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari ku isonga mu bakomeje guhembera intambara kugeza uyu munsi bashobora nabo ubwabo kuzisanga mu ntambara n'u Burusiya mu buryo bweruye bigendanye n'ibikorwa u Burusiya butangiye gutegura byo kohereza abasirikare b'abacancuro ba Wegina ku butaka bwa Belarus neza neza mu marembo magufi y'ibihugu bimwe biri kugira uruhare muri ibyo bikorwa. Ni byinshi cyane bikomeye turakomeza gusesengura ku ntambara ya Ukraine ku buryo bwimbitse kuri page zikomeye ku mutekano politiki na diplomasi mu rwego mpuzamahanga. Dukomezanye ku zindi nkuru zikomeye. Bajaye zdorovye shanovni ukrayinci. Banya Ukraine ndabifuriza ubuzima bwiza. Uyu munsi nari muri Odessa ahari ingwanyi izacu zirwanira mu mazi mu buryo bwa kinyamwuga zasoreje amasomo. Ndashimira uwari wese ukomeje gushaka kumenya kugira ngo atange ubutwari ku gihugu cyacu ndetse kandi ibintu akora bibyara umusaruro ndetse no kugeza ahakomeye Ukraine yacu yari maze iminsi iri mu kaga k'ibiturika by'Abarusiya. Umwanzi ibyo akomeza kugira reka tumubwire ko igihe cyo kwinjira ku nkombe y'inyanja y'umukara ku ruhande rwacu rwa Ukraine kiri kumurangirana. Ubwoba ni bwose kuri we kandi tuzi ko Crimea yacu izongera kutwiyungaho ubwo tuzaba dufashe ubwato bugari tunyuze mu nyanja Azov. Ibi byose bizatuma kuvuga ko inyanja y'umukara na Azov mu gice cyacu tubigenzura mahoro nta bwato bw'intambara bw'Abarusiya buhari. Nicyo tugamije kandi tuzabigeraho ku nkombe zose zacu z'inyanja y'umukara. Turashimira uwari wese mu bikorwa by'ingenzi turi gukora. Turi kubaka igisa n'urukuta rwo kubuza umwanzi gukomeza gutembera ku butaka bwacu. Nzi neza ko ari kudagadwa bigenanye n'amakuru yamenye ko kuba muri Odessa hongeye kwinjira abasirikare b'indwanyi bakomeye mu mazi ari ikintu kiraza kumubwira ko akeneye izindi mbaraga kandi kugira ngo umusirikare wa nyawo ukomeye agere ku rwego rw'abacu agomba gufata amezi atandatu. Ibyo ni bimubwira ko gutakaza cyane ku Burusiya kugiye kugera kandi ko abasirikare bacu biteguye gukora icyangombwa mu gihe cyacyo kugira ngo baheshe icyubahiro Ukraine yacu. Tuzakora igishoboka cyose kugira ngo ubutaka bwacu bukomeze butekane mu byifuzo byacu nk'abanya Ukraine. Icyo ari cyo cyose kiri kuba muri Karusoni za Provisia Donetsk Ruhansk cyose kubw'ubutwari bw'abanya Ukraine kizagerwaho. Tuzi ko tuzakora iby'ingenzi kandi bikomeye nk'uko tubikomeje. Aya ni amagambo ya perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky we ubwe yivugiye ko yari muri Odessa hafi n'inyanja y'umukara aho yari yagiye gushimira abanyeshuri cyangwa se indwanyi zikomeye z'igisirikare cya Ukraine zirangije amasomo yazo ku buryo biteguye ko iri shuri rishobora kugira uruhare mu gufasha abasirikare bake ba Ukraine bari bamaze igihe bagerageza kwinjira mu mazi magari y'inyanja y'umukara kujya guhangana n'ubwato bw'Abarusiya Admiral Makarov.